Uri ndo ndamukese kandi. Ah, Maria sinakwiyamye mu rugo koko. Shimi. Oya. Ndambiwe ndambiwe byawe. Maria narakwiyamye. Mu rugo ngo narakwiyamye rwose. Ni kimi cyane. Oya. Ngiye nkimwe ariko narakwiyamye mu rugo. Oya. Rero ndagira ngo tuvugane nawe neza. Kandi tudutegwa. Oya, Maria narakwiyamye nta kintu nshaka kuvugana nawe muri iyi minsi. Ni iki? Nyo ni se tuvugane. Amaze kumenya makuru neza. Ndabizi neza ko umudamu wa Dahari yagiye mu Buhinde kwivuza. Ndabizi ko umukobwa wawe ari Uganda arimo kwiga. Rero ndagira ngo tuvugane neza ubashe kumenya umwana wawe. Ariko se umwana mbwira muzike twakoraga se yaraguraga nawe umwana ati nshaka kumubona. Nakwiye ngo nshaka kumubona rwose. Mbikwiye mishuro nyinshi se. Umwana si mshaka kumubona rwose. Ntazagira ngo agira ari mwe nashaka no kumufasha. Wowe mbabarira Maria. Ubu ngubu uramutse uhuye n'umwana wawe w'umukobwa kwagwije imyaka 20. Ibyo twakoranye ukabimukorera urumva ari byiza? Oya Maria, urumva ari kambwira. Ndagira umva nimara kwiyamye muri ubu. Ndagira nawe, hakira mvugana nawe. Njye icyo shaka. Ndagira umwana cyaka kumubona. Ndagira kugira ni impuhwe ngashaka kumufasha rwose mbabarira. Mbabarira usohoke mari. Kuko biri mu nshingano zawe, nibyo twakoze byose ariko warabyaye. Ndagira ngo ngisigaho gukora uwanjye. Nuwawe reka nkureke ifoto ye. Oya nta. Iyo foto nara kwiyamye si nshaka kumubona. Ndagira umva. Umva. Oya ndeka. Ndagira ngo ngira ni impuhwe kuje kumufasha. Maria mbabarira mbabarira si bishaka. Sinshaka kumubona. Icyo shaka ni kubasha kumenya umwana. Oya sinshaka kumumenya. Ndakwiyamye nakwiye sinshaka kumubona. Ese ubu umaze iki? Ufite indangagaciro na kirazira y'umubyeyi? Y'ubona umaze imyaka 20 utoza umwana ubyara? Ndabikubwiye mu magambo angahe, narakubwiye nti sinshaka kumubona. Wazaba shugade ugahura n'umwana wawe mu mpaka? Nta shugade sinfite umugore wanjye, sinfite umugore wanjye n'umwana. Ubu se umugore wawe ko adahari mu Buhinde? Ndahari. Ntukurikize ko uzi ibihagije, urabizi ko tuzi rero. Ese aho nyine kuki uzi uko umugore adahari iyo uzahari nabyo nawe akabimenya? Ntabwo ari ngombwa kugira ngo nzi kubiteza. Mariya simbishaka, simbishaka mbabarira ugende vuba. Aho rero bireke. Simbishaka, sinshaka kumubona. Reka nkubwire, niba ubyanze ku neza, tuzajya gupimisha amaraso. Nusanga amaraso makumyabiri. Ubu ni mbere yose kujya gufata de. Birashoboka ariko mbabarira mbabarira ndashaka. Oya ndeka, banza unyemere kimwe kuko ugomba gufata umwana. Narabikwangiye sinzigira mbyemera. Arakwiyamye kuzana ayo mafoto ngo kunyereka umwana. Niyo mucuzi ingari. Sinshaka kuzajya. Kuki udashaka kureba umwana wawe? Wapi? Imyaka 20 utamuze? Oya ngiye umwana sinshaka kumubona. Nakubwiye ko byishuro nyinshi. Sinshaka kumubona. Nkareka none uyu mwana wawe w'umukobwa mwazahura. Ukagira icyo umubaza. Umubaza iki se? Nta mubaza iki se mfite umugore uziko nyine mfite umugore. Umugore hari nyine. Umugore wa ntihari. Hari. Nyumba kuzajya kumwe. Nyumba kuzajya kumwe. Nyumba kuzajya kumwe. Mukecuru? Nawe uzasaza nkanjye. Nyine urashaje ariko nanjye nzasaza. Aba ni abakecuru baba baje gushaka amajerekani n'imyenda ishaje. Baje kugura amajerekani. Mabisa cyane. Umva mukoro. Nanjye nari muto nkawe. Itote ryaragwaga. Sinshaka kuzagiza ku kundi. Aba ni ubwabaye. Mbabarira. Nanjye ntabwo nakwishisha. Oya Jiri, ndashaka kubanza kuvugana nawe. Uvugana nawe ikizi? Oya, ni iki gituma udashaka kuba kumenya umwana wawe? Ubu ngubu ufite ntangana n'umukobwa wawe. Murangana, nawe uzanira nkanjye. Mariya, genda, genda. Umukobwa arabigushakisha hanze, genda. Reka njye kwiruhukira. Niba abakecuru bashaka imyenda ishaje n'amajerekani sheri. Babantisha umutwe twigire mu cyumba twiruhukire. Kumva nkubwire Raila, ngewe ibintu byose yabyiyemo wiyandikishije ntabwo mbishaka rwose. Ibyo bihindure. Ubabuze ibyo uvuga. Uri kumva bikubereye uwo mwana ungana gutya waje ubundi ugiye mu bagabo, wumva niza kugeza ku kise? Ubu turutse iyo ubabuza wiruka mu kumbwira amagambo. Ibyo uri kumva rero. Uri kumva nacyo ndi kuvuga? Cyaba twumvikana. Ibyo ndi kuvuga ntabwo byumvikana. Ndumvikana winyivangira mu buzima. Ufite ubuzima bwawe ndi musaza wawe burandeba. Ntabwo wajya kwangika ngiye mbireba. Ako se shimari katuvugishwe. Sibye kwirengagiza ibintu bigaragara. Wavuye hano hunze iki? Wavuye hano hunze iki? Wona ukaba kurya makuru umwe na mushiki wawe na mama wawe. Ujya gucumbika. Kuba turi abakeye ntabwo bisobanuye kujya mu bagabo. Please unyumve. Dushwane, si dushwane. Ibi byose ni amakosa ya mama. Ariko amakosa ya mama, mama y'umurenganya yatweze neza, urumva? Ntabwo ugeza kwigisha kujya kwiyandarika. Ni gute umuntu akorera neza utafite se? Basi nambwiye ngo yarapfuye mbimenye. Hanyuma natamukore kabizagenda bite? Uzakomeza uyu mu bagabo. Reba igihe ubitangiye ungana gutyo. Ntabwo kureba, sibyo? Kandi ubwa mbere n'ubwa nyuma wivanga muri business zanjye. Nta na rimwe nshobora gutuza, nta na rimwe nshobora gutuza mbona uri kwiyandarika gutya. Never, ntibishoboka.
ako niba ravuga ukora uburande byumbona makazi kugiye guza kunsakuriza ubu ngo uri kongina muri kujyana ikora ubusa yego nawe zigira zikeneye urazikeneye ubu rero usigaye ambara utuntu tugufiya n'ukimbara ngo ndatwigurira ariko ndatwigurira uratwigurira wagiye wambara simyenda miremire uzayingurira ako se wayingura wo ruhi shema twumvikana ntatume nkubaho sibyo mama ho banza unyumve sibyo mama yakoje ibishoboka byose yarimara aturwanaho kugeza aho ngaho niwe none se ubu ngo kujya mu gahunda y'ashe muri kumwe yashase ibyo ngibyo kuba namunsi ndabyebe wowe urabindusha ubwo rero wowe kubutabyita wowe ni wowe nanjye ninjye yanyine kumenya papa wari mujya taramunye ni kuba ngo wowe kubimenya no kujya mu bagabo kugira ngo umenye papa wari no kujya mu bagabo ese abo bagabo ubundi ukuhuriye mu nuwe so utanamuze ibyo ntago wakitonze kuzamu ibyo ntago bikureba ntago bindeba ntago bikureba so rero ndi kubwirwa nyigira ho gutyo uzabona kamwihorere kurumva musafuza yemwe babyagenze bite shema Nyese suye mukoko wese uwishya hejo yagiye yumva inama mugira. Arashaka iki ari guseka si wombe gusa muko neze bete. Eh ni usanga ibyo ndi kumubwira. Ubwo nawe urata. Ni musobanurire. Nakwigishije wa Kristo wambara ubusa. Eh wa gi Kristo. Ahubwo natubwire abiterwa n'iki yewe. Ase wate kunsakuriza. Wate kunsakuriza. Shema mushiki wawe je mureka mwihorere. Sinzi ikibazo ufite. Ushobora kugisobanura muko nta murimo ntaki wasize inzara. Hacyo na kimushaka gukora. Eh siko ngo wasigaye tanga ni basireye queen. Eh nibyo washimye nyina wonye byo bikubereye. Umva muko gukomeza ubije. Kwitwara neza. Umwe arubereye igihugu. Umwe arubereye barira mbabarira. Igiye mwavuye ndabirambira. Kuzo ufite ni iki? Niba utabashe kufata ngo uje kunyereka papa. Mbabarira. Ngabanyizo namaza bo Kristo bwawe. Ariko ndi cyaka ase watuje. Wowe kutana bahano. Ikindi cyakabiri. Yundi kwaza guvye ngo ngo kusenya abantu ngo bamfotore amafoto yarayije. Cyangwa yagiye kuyereka data wanze kunye. Oya mwana wa. Ntabwo uziko nabarihiriye amashuri. Nakoze ibishoboka byose. Ntasomwa ibyo ntabwo ibyo ndi kukubaza. Ari wowe ari shema ntasomwa. Ariko wowe kubundi mama. Mama reka nkubaze. Wa mugani wo kugira ngo uyu ngwirira yirwe asakuza sakuza ajya mu bagabo akoye ibintu bidafitutse ngo ngwashaka se wa mubwije ukora kamenyana n'isoni. Ugomba kutangira. Wenda wowe ngewe warabimushinje naratuje. Mundeka mujye mundeka. Tukureka iki sisi? Isi ni abana mbabarije. Nari kujya gushakira umushinga ngo wige kamenyana. Ziriya foto rero nayijyanaga mwana. Ni ukuri. Kandi wasanga na papa atanze. Papa wawe uzashyira umubona itonde itonde rero iyo utaramugiye mu mama ho utware neza uzabona ko witwara gutyo wiyandarika wagiye ukurikiza impanuro za musaza ariko musaza wabona te gukuriye kuki tuha musaza wawe irane ugasuzugwa sigaranye se ko ibibazo mfite ntagire kaho kwiyandarika ariko ibyo no byitara ntabwo ari ngibi gerageza gerageza uyu hagaciro nk'umukobwa ubereye igihugu gute se nakoze stress mama bakiraho akurenga nani nabonye sinzi ukuntu umeze mu mutwe wagira ngo burakajeje wowe mukinira dero nyinshi ugasanga urazishe ako sinzi icyo gute gena duri kubwira usibya dirwa ndangiye yubufu wabaye rero uba witwaye nabi ubu umuntu muzima arifata agafata igihumbi vende ngo nitwahaye umuntu urande ngo shinje nago nakurangira dero yubufu ntibibaho ubwo se twandangiye umugabo w'amafuti udafite amafaranga umva wowe nawe nagucunze ntabwo uzi gukura rero uragenda ukazezama ukigira imvazame nakubwiye ubu nzagufata umwicaze mutoze ukuntu bakura yakubonye n'ubuzazame niyo mpamvu aguhaye veni ahubwo wowe waramubonye umwibeshyaho wose ni uwa mbere nari ngiye kureba ahubwo waramubonye umwibeshyaho ngira ngo afite amafaranga kandi ntayo shanera sore ubwo nyine ngaho mbaga izina mpamagaye icyo kizina ziko nawe wahaye nk'abantu bo mu rugo Nese urajanje mpamagara gutse. Ese urerebewe. Nitwa Leila. Mba nabyebagiwe. Ujye umagahenge mufite byinshi mu mutwe ahubwo mva nkubwire ne Leila. Ni Leila. Ndashaka ukirire iyi envelope umugabo bita Jimmy. Urumva? Sibe no mahero ne. Kandi kimwe kitibaye. Uwo nguwo ni umugabo w'inshuti ya papa. Urumva? Kandi noneho ndagira ngo witware neza. Nyura mukuntengushye. Umva niho hantu njye nkina deal nayo bwa nkavuga nti iyi deal ni ya nyayo yimunshirire uvuge ngo nime kwa ko njye rero none afite amafaranga aga nka abandi bose afite amafaranga yagwa nkanga ugeranye umva mukiri nanjye kirampeheta urumva ariko iyo nagiyeyo makuru amafaranga 100,000 eh
Uwazi mjiwemfite kujangu. Wewe, wewe, wafata muna chizawe. Ile tumizu vaga mangani. Amagamba ngani chi? Wewe, uje nda utuka. Nugu shaka kumenya. Uburijombi kwa mo. Uzaza mwejish. Nenva, aliku yu munzi. Nura muku nengwishi. Reka ngugezu kuri. Ugushutu ganje na awi. Uwamva. Ena, unese, hundi kwe chua utagumana na awi. Nagumana nawe ngo wari wowe uzaje umukuru wakino nawe je nase nago dukeneye amafaranga ese umva papa ubarabizi koko umva ntabwo abizi anabimenye yacica nange akanyica ubwanye ndu mukobwa we uri fone za cyo kizaje amafaranga arakurika wakinuwe mese na umugore agira cyo umva ntureba urabona kano gafone uno ndashaka kumukoraho fone wa mukobwa nyine ntabwo agira cyangwa abana umugaye umukobwa yagiye kwiga mu Bugande urumva umugore we numvishe ngo yararwaye ngo yagiye kwivuza hehe hariya muri cya gihugu bita Buhinde urumva none uwo amafaranga ye ni njye uri kuyarya none ndagira ngo tuyarye uvuze ngo iwe nta wundi muntu uba muri nta muntu uba wow ubwo ndumva rero ni izi umva nge ndi umugabo utuze muri paradise uzajya uva yo murye nanjye njeyo murye Ni diru man. Nje nangu nakurangira diru ya feke. Ibaze ko kuri ifaranga ni. Ibihumbi ijana. Nange ndashaka kumukura phone akangaka. Akangaka kashaje. Kana jobotse bene. Kashaje. Ndaje. Ndaje mwese ndaje kugafashisha. Abandi njewe ndumva. Nje ngiye kujya kuri phone we. Ubu wahise wishyiramo ko bigose. Nabyo zaraje ntuze muri paradizo utaze. Nago byoroshye ariko cyo mu rugo kandi kandi bakitse Akarimo makuru mese papa nti amaze mu rugo atandi kuna nzi ko yanjye ubuza n'ubwo n'ara kandi nina cyaje cyaje ngomba fata bone Sego kwitandi Nanti kita tunggu. Ah, Ira, apa nama jisirung? Yang zaman syam deh hari. Ah, sabar. Ini si, anjir abjad jin zebit. Ini tidak kali uza. Ia jisirat itu cuma unda. Kamu mau ketua syakuh. Ya. Umizu tisahan. Nakoze kabisa kunzanira buriya butumwa nari mbukeneye cyane papa ngi rwose yari yabimbwiye ko ari bubwohereze ari niteze ko azanze ariko nawe ndavuga nta kibazo ubona umeze neza rwose uriga urarangije ufite famiye se uri bana nkwakiriza ikize Ewi utaga cyane. Okay. Bana nta kibazo pe. Ewi wawe nyine biroroshye kabisa umuntu azana gusura. Ariko ntabwo nta kibazo nanjye mba ari ngiye nyine nta ahandi umuntu tuba. Gutse umukozi gusa. Ani wanjye nta wundi muntu. Muntu wahabonye. Ariyo kukasura. Ikibazo nacyo bitwaye. Shambre kitoya ganiro ya byari byiza ariko nago nago numva mfite umutima utuje ku buryo najya mu ishambre kubera iki nari mfite akabazo k'amafaranga mfite mama wanjye urwaye bamukira akabazo k'amafaranga ntabwo mwiza harimo ikibazo cy'amafaranga se amafaranga arahari rwose
ahubwo birimo kirimo barushaka cyane yanga ikotari makize ni nkumbi 20 ayo niyo tari makize eh yende abakunzi ba December TV twifuje kugira ngo tubabaze akabazo gatoya kuri ino filme papa wanje ese urabona icyerekezo cy'ifilme kigana hehe ese hari misomo ese ibi bintu bibaho jya muri comment utwandikire koko niba bibaho ndetse utubwire n'ikintu wifuza ko twakongeramo Imana ibahe imigisha.